igihe nahereye nsenga ndirimba ncuranga ngahimbaza nk'ibyo bintu ari ibiki uzi ko abantu bose bo muri karitsiye birirwa bavuga ngo bareka nkubwire ibintu murimo muranywera muri uru rugo mu bibyanjye yewe mbavire hano nimba nabarambiwe. Iriya Rupyisi aze atwara ifumbire dore ari nagiye kunanira neza ntabwo abapasiteri ntacyo avuze kuri njyewe haba na gito. Mbona ugitwara ifumbire wenyine Aline yagiye ndacyatunda ifumbire mwana wanjye dore Aline yarananiye uriya mwana yarananiye yirirwa yirukanka imisozi arutwe nawe w'imfubyi koko mwana we unanjye narabyaye kuko singaseka naho njyewe ubwatsi bwenda kunyicira mu kinani nararenga. Ngirira Rupyisi aze atwara ifumbire dore Aline agiye kunanira neza turebe ko aricyo twazigezaho mwana we. Kanze Mumbwirire kanze manze ngaburenga ndabona yari imeze nk'ishonje. Rupyisi bamara gushaka ngwino twara ifumbire ndabona uri murambune ngende mandagabune Utangirane dufashe mama gutwara ifumbire ugiye mwamvunishije ye baba kuvunishije mbona nta kintu wakoze ihorere ni njye uwize mama ubundi wanshakiraga iki hose mwana wanjye fasha dutunde ifumbire tureko ko twazeza dore Aline yarananiye Aline yirirwa buyera agiye kuzamara imisozi. Nese undi umukobwa ari he nsenza aho yagiye mwana we siko ari nananiranye neza nese dufatikanye tureko rwose yagira icyo adufasha ngagira vuba basi kira mwana wanjye kira riraremereye ifumbire hahandi hepfo mu rutoki Ashimwe sira ndazwe pastor ariko ko mbona wataye umutwe biti pastor gihorere iby'iwanjye n'Imana ntiyabimenya dusenga Imana pastor Jehora wizera Imana izagukiza ariko pastor igihe nahereye nsenga ndirimba ncuranga ngahimbaza amavi yameze ubuheri ariko nta gisubizo pastor nta gisubizo ariko banza ari wa muhungu wawe yakunaniye kandi narabyeretswe pe shaka bari bakunaniye azakizwa mu izina rya Yesu nukuri ibyo ngibyo ndabikubwira nukuri yugira kwizera pastor ndahari zaba mari
na nyina zarahari n'uwo muhungu zarahari pastor ku cyumweru saa 3 ndagushaka iwanjye pastor mbaye ngushimiye gende kandi gende na Yesu ku cyumweru nko ku ishuri igihe umazeyo kugeza hano ubona byaragenze bite? umva ahubwo njyewe mvuye ku ishuri nkajya hano mba mbona munteza satani ibintu muba we na rubondo mwarasengereje mu rugo ntabwo ari twese ubu wakwiriza aha ngaha nawe byibura umunsi umwe nko muri irya minsi wagiye ku ishuri rubondo yaratuzengereje yibye ihene iyindi yayigubanyije yibye ibitoki buri munsi nta munsi n'umwe byose hano none ejo wenda buciye hari ako gasantere mvuye gusenga abona abantu barimo barancungera ahandi nkumva bari kuryana inzara ngo uriya ni mushiki wa rubondo ni mushiki wawe ntabwo nzajya mba ku ishuri urugo wajyaho nta mana iruzi uranga urihana ku giti cyanjye nta wagira ngo murimo amashitani hasi ubundi bazacirukanye niba cyarananiranye burundu ntako nagize papa yaravuze ndagenda ndavuga siko papa yanyeretse ngo abantu bagurishije hariya haruguru baragurishije isambu barazimaze ejo bundi bwo niba yigejeje kwiba ihene niba indi yarayishe bamufata ngo yagiye kuyigurisha ari intungu ziwamani bahita bamuriye izo eshatu nizo barishe imwe bayibarira 40 ubwo ka gasambu ko haraye ko karuboneka umunani wese uracyahari avuga 8 se ejo bundi se ntabwo wabonye ibyabaye yakaga 8 kandi isambu yarazimaze n'igitoki kijya kwera ntitukirya barategura kwishyura inkoko uzi ko muzatuma ababyeyi bacu birukanka ku musozi sha ku ishuri hamfatiye runini n'ukuri njye nasara nkomeje kubona ibibazo bya hano nusi wagiye umugira inama basi nka murumuna we kumva ko hari icyo byataha mama. Mwiriwe. Mama narushye. Mama. Mwiriwe mwana wawe. Urugo se kwa rwiriyemo yenyine nkabona imirimo iri ku. Narugwiriyemo. Ubu ngubu ndagira ngo ndebe ko agafumbire nagashyira mu murima. Ndabona narushye rwose. Hano niwe. Abana se bagiye. Abana ntago nzi aho banyarukiye. Yewe. Uri ndarunda ifumbire ugahita unayikorera ko ariko se mwana wawe ko mbona ufite agakoresho wampaye nkitundira agafumbire ko rwose ndagira vuba vuba oya mama oya ariko kiretse nibura yimpa nimugoroba nta kibazo ndatundishaho rwose mwana wawe ntizi mama rwose kuko mu gitondo tuzayikoresha dore ufite gutunda ku mutwe byamuzengereje naba narangije rwose mwana wanjye naba narangije dore ifumbire ni nyinshi reka nyiguhe ubwo ndaza kuzaba murayi impano pfisi uze ku muntu muraho mama rero reka ngende reba afite uburimiro ngende gendeye ko najya mu gasenta nkafata agacupa akoze mwana wawe sa mama